Chairman wa APR Football Club yakoze ikiganiro n'itangazamakuru atangaza ko abakinnyi bazongeramo ari abakinnyi babiri b'abanyamahanga kandi bakina mu busatirizi. Ikipe rero ya APR Football Club nabonye yamaze kuvugana n'umunya Burkina Faso witwa Mamel Diouf. Ngeri cyo mutubwira n'umukinnyi ukina nka nimero 10 cyangwa se ukina nawe inyuma ya rutahizamu nk'uyu Tony Kitoga twavugaga wa Rayon Sport. Icyo abantu bamenya rero kuri uyu maestro ariko kwizigera sinzi n'abafana banyamukandagira bahari turahari muzamura ijwi nyine mbyumve ko nyamukandagira mu kibuga kikarasi bitutu iyo urebye mu izambi incundura ziranyeganyega. APR dukunda ubaye ubukombe mu gutwara ibikombe gahora kwisonga, gutwara ibikombe bya shampiyona, gutwara ibikombe by'amahoro. APR FC ni ya mbere tuyiri inyuma turayikunda, ikipe y'ingabo z'igihugu turi intare ateye ubwoba cyane mu mama cyane abashimeshe cyane rero ateye ubwoba ngaho rero zibarambike zandani rero ziravuga ko uwo bita umvira izina ukuntu ateye ubwoba. Amazina ndashaka rugangura yasoma soma amazina rubanda bavuze bati nayawe abaturage niwe bashaka kubabwira amazina munyuremo yaganire mucambuwe amazina nayawe azivanga mu kazi katarakange abantu bikabagwa nabi. Yitwa Memel Haouf Dao. Yasubiremo gakeya Memel Haouf Dao. Memer Laouf Dao. Chambo rero tubwire uyu mukinnyi afite imyaka 21 y'amavuko, akaba avuka muri Burkina Faso, akina nka nimero 10. Nimero 10 nuko akina inyuma ya rutahizamu. Nuko ngo yabaye umukinnyi mwiza wa sezo ishize muri shampiyona ya Burkina Faso, ubwo ni ku mwanya we. Nuko ngo mu ikipe ya sezo ya shampiyona ya Burkina Faso yatowe nka nimero 10 mwiza, kwa ko n'apanga ikipe 11 ya sezo niwe bashyize ku 10. Afite imyaka 21, arahamagarwa muri equipe nationale ya Burkina Faso. Akaba ari umukinnyi APR yashakaga iri no gushaka uwo bita Jacques Diala Pantoulou, ariko birangira Pantoulou batamubonye. Biba ngombwa yuko bavuga bati kuko twabashakaga bombi tutaza kubabura bombi, reka natwe twihutisha ibiganiro duhite dusinyisha uwo bita Memer Laouf Dao. N'umusore rero kabisa bavuga yuko naba ari ku 10 uwo bita Cheikh Djibril Ouattara mugenzi wo muri Burkina bavuka mu gihugu kimwe bombi ari ku ruhande baganira igifaransa cyane kishi bananyuzamo bavuga n'ibirimi byabo by'Burkina Be ku buryo ikipe bahanganye zitumva n'ibyo baganira. Hamwe atinshyiriwe mu mpande ariko muri rurimi rw'iwabo. Denis Omedinho ku rundi ruhande Omedi bafite rutahizamu mushya bataragura bazagura muri Emery 9. Iyi APR ngo tuzabona APR isa naho ari nshya iteye ubwoba. Shampiyona iyo ngo ntibayibara, iyo ngo yarabitswe kera cyane. Ikibaraje ishinga no kwibaza ngo ku mugabane wa Afurika twakora iki, twagera mu matsinda ariko abareyo murabona APR zagera mu matsinda indege nizazima. APR muzagerayo izagerayo. Okay, nejo bundi reka tubihanga amaso dukomeze ikiganiro, ariko mujye mu biganiro kinyamupira gake ntimukamare kugasoma ngo muserere hano muri karitsiye. Mujye mu biganiro gipfura avuga ati tuzajyayo, umuhaza ati kubera iki, umuhingingo iyi ngiyi uvuga ati ntabwo muzajyayo kubera iki, umuhingingo iyi ngiyi uvuga ati sawa reka tubiharire ikibuga tuzabyumva kuri Radio Rwanda batubwira niba yagiyeyo.
uwo ni umukinnyi ukomeye cyane baganiriza. hanyuma meze mbona message ya Rujugira avuga ati abafana ba APR turahari nibuka ko ejo yakoze ubukwe. Rujugira rafiki yangu yashyize mu mago rwose arashaka kumva Zandani akiri muri honeymoon yakoze ubukwe mu kanya ariko arabwiye umugore ati have aterega amaze numva Zandani ni hatari banza Zandani ziryo. Uwo bita Ndayishimiye Eric Bakame yagizwe umutoza w'abanyezamu ba Rayon Sport asimbuye uyu bari bakuye mu bagore ni Fideli ndetse na Mazimpaka Andre nawe wari wahagaritswe undi bavuga ko yasimbuye Mazimpaka Andre Mazimpaka kuri yari yaje gutanga umusaruro yari backup nyine kugira ngo aba hari gusa biraho ngaho. Uyu Bakame yakiniye Rayon Sport atwara ibikombe yaba ari ibyo yatsindiye yaba ari ibyo yatomboye. Rayon Sport bagiranye ibihe byiza n'ibibi. Rayon Sport barashwanye, Rayon Sport bariyunga. Arayiregana n'ayitsinda. Arayitsinda. Iramwishyura. Za miliyoni ntabwo basimuhaye. Kuri Bakame. Reka da ibintu bya Bakame byari biri sophistic. Bakame yareze Rayon Sport arayitsinda. Mu rukiko ngo mu rukiko rw'umujyi wa Kigali umurimo. Bino oya muri bino bintu byo ngumugenzi w'umurimo. Umwunganizi w'amategeko uramuzi se? Maître Jose. Niwe mwunganiraga buriya. Rayon Sport yagaritse Zitoni Maître Jose. Rwose yatsinze rero ahubwo kugira ngo Rayon Sport itamwishyura byagenze bite? Basanze mu nyandiko ahantu hose bararegaga Rayon Sport FC. Hari igihe cy'amatsinda. Kandi Rayon Sport FC bakavuga ko mu buryo legal itabaho. Mu buryo bw'amategeko. Byarangiye Bakame yimuye ikirego akijyana muri Ferwafa. Agera aho banze yarageze akumva kubyiruka abataki ibintu ndimo. Yageze inkweto irasaza. Harya Bakame mu matsinda yaje kubona ikipe muri Kenya. Sinzi ikintu rugiye kubaza. Byagenze bite? Nayimbonye abakinnyi bo mu matsinda benshi. Oya Bakame yakinnye campaign yose yo kujyana Rayon Sport mu matsinda. Ariko na Costa do Sol. Costa do Sol yarayikinnye match zombi. Match zombi yarazikinnye. Bageze mu matsinda. Oya no mu matsinda match za mbere hari match bakiye na Yanga baranganya i Dar es Salaam. Hari match bakinyira Gor Mahia i Kigali baranganya na USM kimwe kuri kimwe na USM Marge. Yahise USM Marge icyo gihe Robertinho nibwo yarakiza. Uribuka ko Robertinho akiza Bakame yahise agenda. Ntabwo yamutoje. Yamuvugaga muri interview zose. Yamuvugaga muri interview zose akavuga ngo le gardien de but là. Shabalala. Diar. On a joué sans Caleb. Shabalala. Iyi ni match ya Gor Mahia. Dore mihigo Sada Nyandwi Sada. Ayigumishemo we yagiye amaze gukina Fazari niba nabyita gutyo Fazari imikino 3 ya mbere bagiye gutangira retour. Christy Bondi wamoye cyane ahita abona ikipe muri Kenya yitwa FC Leopard niyo yisajyamo namuntu ku ruhande yajyanye na Saddam Nini ubanza ni Faust ikipe skuri yakinaga kanyizo ikipe rikomeye man ikipe yakinaga riba defense ya batatu yakinaga batatu Faustin Ange Mutsinzi na Gabi Amanzitiri yari ari he Manzitiri ushaka yari ari nka suspend cyangwa yavunitse kuko Manzitiri nawe yabanzagamo wing back ari Rutanga na Saddam hagati hari Yannick na Piero na Kevin batakisha Shabalala na Christophe Piero nta wari urimo harubona hano harimo Yannick ubwo niyo mpamvu batakishiye batatu bahinduye batakishiye Shabalala na Diarra na Christ Mbondi ubwo Yannick na Kevin bakinaga mediane bonyine ariko ikipe ko yatakagara shana baratinyukaga bayivaminate kabisa na master hafa abanyuma yatangiye kujya banza mu maso oya master yajyaga kina ariko ari ikipe y'abagabo urayire ukabona bari abagabo yari yumutse cyane Bakame yaje kugenda rero ajya muri FC Leopard nabashunga nabo aragenda cyane hasigara kasi muri umuntu warwanye ngo rero Bakame yasubiye mu ikipe ya Rayon Sport ndahita mbibuza n'ibyavuzwe cyagiye kuri match Bakame asinyiye Rayon Sport nyuma y'ibyavuzwe kuri match ya Bugesera ko yaba yarashinjwe gukorana na Rayon Sport kuri match ya Bugesera kanamuhagarika Bugesera iza kumuhagarika we na Peter Otema uwitwa ko yanyuze muri Rayon Sport wese ntabwo yigeze agaragara kuri match ya Bugesera na Rayon Sport na Gasongo wari usanzwe ari umutitulaire yagiye hanze uwari Mucyo Didier Junior yari suspended nawe bakamushinja ko ikarita ngo yayihesheje kuri match yabanje undi ubwo ninde ni Peter Otema oya baramuhagaritse yarahagaritswe mu kugaruka rero Peter Otema aragaruka Bakame
yanga kugaruka we yavuga ko prime babemereye bagombaga kumuhaho nawe utarenga kuko Bugesera buriya iriya match ya Rayon Sport ngo yinjije miliyoni 19 yinjije kuri stade se none se ibintu bivuze ko ya match y'iminota 50 Bugesera icyo yamukekagaho ari byo kuko n'ubundi byavuga nk'ibihuha nka speculation nuko ngo Rayon Sport rero yamwemereye kuzamuha akazi ngo agomba kuba bafasha kuri iriya match ibi rero nanjye nibyo nibaza rimwe na rimwe mbavuga nti hari inzego zibifitiye ubushobozi kuko ibi bari fixing hari inzego ntabwo mbishinja umuntu wari we wese aho ndavuga ni haba habayemo coincidence ko bivugwa ko Bakame yamaze gusinya abwirwa ko yakoroshye byahuriranye cyangwa bifite ishingiro haba habayemo coincidence ko Omborenga Aimable Nsabimana bifuza ko bazakorana umwaka ukurikiyeho ajya kumwaproachinga nk'umukozi bifuza ko bazakorana umwaka ukurikiyeho koko cyangwa bashyiramo ingingo clause yo kuvuga ngo duhe ibyo twifuza uyu mwaka duhagararire muri iyo kipe duhe service niba APR igiye kuganira na Omborenga na Haji na Bugingo n'abandi igenda ibabwira ngo turimo turareba tukabona tuzabakenera umwaka utaha mudusinyira ahangaha tuzabaha ibi nibi salary ni ibi nibi ntibarenze ibintu byo kuvuga ngo ariko mudufashe Rayon Sport nitware champion mudufashe dutware igikombe cya champion muduhagararira aho ngaho ese APR yaba yiprononce kabivuga ese abakinnyi baba bipanga akazi kuko APR yamvugishije yavuye ati ko nzayijyamo baba bipanga akazi bagatsindisha Rayon Sport nkana ese Bugesera na Rayon ubuyobozi bwa Rayon Sport bwaba bwaravugishije Bakame niba byarabaye koko bakavugisha Bakame bamubwira ati twebwe nk'umu legend wa equipe wakiniye Rayon Sport imyaka ingahe imyaka 6 kuva 2013 kugera 2019 cyangwa 5 sinibuka baba baragiye bamubwira ati nk'umu legend wacu dufite amahirwe yo gusohoka umwaka utaha turashaka kujya mu matsinda turashaka kuzagaruka ukaduha iyo mentality na experience umaze kugira muri coaching turarindira ubanza ufashe Bugesera Bugesera ibyo twifuza kuguha nibi nawe cyangwa baramubwira ngo dufashe Bugesera n'umundi ntuzayitoza nimanuke ntuzayitoza nishaka imanuke n'ubundi twe dutware igikombe cyangwa se Bakame yipanga akazi bamaze kumwemeza nk'umutoza ubwo runaka ubwo wenda let me take an example ubwo Muvunyi cyangwa se nta na kimwe muri ibyo birahurirana oya guhurirana ntago bishoboka yahurirana kuko sindi butanga urugero rw'umuntu runaka ngo mvuge ngo umuntu runaka muri izi case turimo tuvuga yatsindishije ikipe ye nkana ariko muri izi cases zose tuvuze hari abantu batsindisha amakipe yabo barimo nkana ibitewe n'amakipe bazerekeza mu mwaka utaha sindi buvuge ngo ni runaka cyangwa se kubera izindi mpamvu ariko yayinyuzemo cyangwa asanzwe akorana barimo byo rwose byarabaye muri uyu mwaka w'imikino nubwo nayo umenye ngo ni runaka cyangwa runaka kuba ari coincidence ntago mbyemera rero kuvuga ngo ejo hari umwe mu nahoze mbibwira hitejo umwe mu bantu bo muri aya ma equipe ari imvuga avugwa muri izi case n'ubundi twari turimo tuvugana arambwira ngo rega ngo mujye mwemera ko ngo mu mupira bibaho ngo hari igihe ngo umuntu agira meforme reka ngubaze meforme ariko nanone yari umwe babiri batatu bane batanu uwo message yarimo atubwira ngo kudahendwa babyumvikanyeho nibi nabyo babyumvikaneho none se wizeye ute ko uko wamutuminye ngo agufashe gutsinda iyo kipe abereye umutoza abereye umukinnyi n'umugura wowe indi itazamuca ibyo byihora hari ikipe ubizi uri muri iyo equipe batashobora kugucamo hari equipe ufite garanti uribuka saga ya Bakame na Muvunyi cyane Bakame icyo gihe yaranze kujya Musanze ndetse n'amavoice note ajya hanze yari yanze kujya Musanze icyo gihe hari umugabo witwaga Jemba muramwibuka Jemba wari kit manager wa Rayon Sport Jemba niwe ntabwo voice note ubwayo ntabwo yari ya Bakame yari ya Jemba ahubwo Jemba yavugaga ko yumvikanye na Bakame kutajya Musanze kugira ngo ikipe itsindwe Jemba bari baramwirukanye muri iri akaba bakinnyi aba bantu nabo babahemukira ikipe kabisa uwo muntu arahembwa amaze umwaka ahembwa amaze imyaka 2 ahembwa niko kazi ke kamutunze
watanze prime washyize ikipe muri hoteli we ku mutima we yicaranye n'abandi abizi ko agomba kubatsindisha ibyo byose bikaba zero abakinnyi batoza mwaretse kuba ibisa ariko nanone Efremu amafaranga barimo batanga muri ibi bintu ngo ni akabije kuba menshi ku buryo ashobora no guhindura umutima w'umukiranutsi cyane. Okay, Bakame birabe byuya ntibiba amaraso birabe ko Rayon Sport igusinyije kubera yuko ibona ubikwiye ubushobozi bwawe kandi birabe ko Bugesera yakurenganyije iguhagarika igukekera ubusa cyangwa se bitari ibyo kandi hari indi factor tutavuze. APR aho ntiyaba ibeshyirwa ko yaciye muri bahaje na ba Bugingo ahubwo abakinnyi Rayon Sport ikaba yiteye y'ubwayo igakeka kubusa igahagarika abakinnyi ahubwo APR kavuga atari kubundi wa mugani bari abana kuntu ubundi muri mukeba barimo babaterera hejuru kandi badufasha tubona ari beza uwabizanira aho Bakame ni wasanga yararenganye muri Bugesera azira ko nyije hejuru ahubwo bikibutsa Reyo ko nta mutoza ifite babazamu yabatuye ubundi uyu muntu iko yarenganye iyo iri muri nje narebye amaparametre menshi ashoboka ariko ibyo kuba harimo abantu bitsindisha nka nabo birahari pe iyo nama hypothèse ibyo ko hari abantu bitsindisha nkana birahari nubwo tutari buvuge ngo ni runaka cyangwa ni runaka Bakame abantu batwumve neza ibyo kuba hari ababeshyerwa nabo abantu batwumve neza ibyo birahari ni bivugwa ariko ntidushinje Rayon Sport ko kubihaye akazi Bakame biterwa n'ibyo ari uko yaba yaramusabye service yo kuyifasha kugira ngo ibone amanota kuri Bugesera ntidushinje APR ko kuba yaraguze barabakinnyi batatu bavuye muri Rayon Sport ari uko cyuko bariye yaba yarabanyuze ngo bayifashe mu byo yagezeho oya ntabyo duhamije ariko nanone nk'abanyamakuru ntabwo twarenga aho hantu tutabyibajije kuko biravugwa kandi kenshi we move twavuye kuri Bakame ubwo yasinye n'uzaba utoza abazamu ba Rayon Sport umwaka utaha none se cyaki mascot cyitwa Dinyo ubwo aracyambukana mu Nzove ko numvise ko ngo birabe mascot ari ibye ngo ibikoresho yakoreshaga atoza abanyezamu ubwo arabyambukana nyine arabitwara nimba aracita ndetse aracita Wasiri aracita Wasiri hanyuma Rayon Sport kandi yasinyije umukongomani witwa Tony Gitoga uyu musore ni izina rishya mu matwi y'abanyarwanda benshi kuko urumva ntiyarazwi mu champion y'u Rwanda ni umunyamahanga n'umuko ngira ngo abamubonye cyane banabonye muri no riri kubera kuri Tekanye bari wamubona ngira namubona kuko nta na match nimwe nabona ya Buja City kuko yakinaga Buja City narebye izindi match ikintu ngiye namenye uyu mukinyi ari talented afite impano ku buryo abantu dore n'uyu afite ibyangombwa byo mu 2005 no mu maso y'abantu ari talented bambwiye ngo ari talented icya kabiri uyu mukinyi ni muto mu myaka aracyari muto no kwisura biragaragara ku buryo bamwe bavugaga batese Rayon Sport ko isinyije umukinyi ukiri muto imufiteho projet igihe kirekire ngiye nibyo natekereje ariko ibintu byo guhita adelivaringa muri Rayon Sport ako kanya nahise mbishyira akabazo kuko aracyari muto afite Kanyiza waramurebye 2005 ugafite imyaka 20 ntabwo muzi mbese ariko umupira wo nanjye sinamurebye ariko nabajije abantu bose bagomba kubanza guca muri equipe ko afite talent ntabwo ndareba oya ngo ni a person to notice bano bantu barimo bareba imikino y'Inyamirambo ngo niwe muntu bose bari barahurijeho bavuga ati uyu mwana afite imana idasanzwe abakenisi n'abahaji ngo bari baryamiye amajanja ngo bamushakaga niba atari byabindi gusa bya bindi byo kuvuga ngo afite tushe ngo afite iki umuntu wese arakubwira ati uriya ni umukinnyi kandi akina mu ikipe ya feke Buja City ngo nimenye ariyo yoroshye muri iyi mikino oya harimo izindi nka Kamonyi ya bya bintu ariko icyo uyu rero njyewe nkimara kumupostinga nijoro bambwiye ko diro ye irangiye nubwo hari ibyangombwa gikurikirana hari umuntu umuzi neza wambwiye urugendo rwe bamwe bavugaga ko ari umurundi abandi ko ari umukongomani ikipe irimo abantu benshi b'abarundi ariko uyu ni umukongomani yose ntiyakiranga muri Bukavu dawa umukongomani witwa Kitoga Tony Kitoga witwa Kitoga sugo yaba umurundi ati uyu ni umukongomani
yamubada wa Rubumbashi. se Majaliwa oya muri Garagara batazagira ukubeshya. Majari nta mezi 10 yamaze i Bujumbura. Aba ba Umukongomani. Bedi Nari ngize ngo ugiye kuvuga ngo ni Umukongomani. umurundi. Nari ngize ngo ugiye kunyumvisha uburyo ari umurundi twari tugiye kubipfa. uyu muhungu yakiniye ikipe y'igihugu ya Kongo y'abatarengeje imyaka 17. Iwabo hari Rubumbashi. Baza kwimukira i Goma.